nyuma y'uko atsinze igitego kuri penaliti. Kabarewe Sugira Ernest Rutahizamu wa Rayon Sport akaza gukora amakosa yamuhesheje ikarita ya kabiri y'umuhondo ivamo iy'umutuku, asiga bagenzi be ku rugamba rutari rworoshye, aho Rayon Sport yasabwaga kunganya cyangwa igatsinda, yatsindwa ikajya mu makipe umunani ahatanira kuzajya mu cyiciro cya kabiri, ataza azahatanira kutajya mu cyiciro cya kabiri. Muri iki gitondo ku mugoroba nibwo yongeye gusaba imbabazi abakunzi ba Rayon Sport, asaba abakunzi ba Rayon Sport ko amakosa yakoze atazongera kuyakora. Yagize ati "Nishimiye kuba tugiye mu kindi cyiciro cyo guhatanira igikombe, atariko nzi yuko bagenzi banjye nabataye mu mazi akomeye aho tugiye guhatana n'abagabo, kandi byari kuba byize mba ni kumwe na bagenzi banjye tukazafatanya mu rugamba rwo gukomeza gufasha ikipe yacu ya Rayon Sport guhatanira igikombe, kuko uyu mwaka ariyo ntego twihaye." Mu magambo yagize ati "Me excuse à tous les sportifs de Rayon Sport au propos de la geste de l'indiscipline en coulant du match contre le Gasogi United plus jamais sans." Abakunzi ba Rayon Sport bakomeje kugenda batanga ibitekerezo bitandukanye. Umwe ati "Cyokora dushimye Imana ko wavuye muri Congo muri amakipe ukaba uri mu ikipe y'amahoro, ubu yawe ikiri muri Congo ukazana ubu bugira bari kuzarakara kugutera bakagutera amasabune cyangwa amabuye, ariko kubusabye imbabazi ni ikikwerekana ko umukinnyi mukuru burya aha agaciro abarimo guha ibyishimo, kandi urabizi ko abakunzi ba Rayon Sport tugukunda. Sugira Ernest, komeza utsindire Rayon Sport kuko ni wowe kandi turakwizeye, kandi ko ibyo usaba imbabazi utazabisubira." Undi ati "Champion on a tout pardonné pour ton comportement de cet après-midi parce que tu nous as fait peur, mais on a laissé passer pour cette fois-ci. On t'a pardonné aussi pour les fautes orthographe dans ton texte." Undi aramukosora ati "Amakosa wagiye ukora mu kwandika, ariko Sugira Ernest mu by'ukuri gerageza utsinde ibitego kuko turakwize kandi ubwo bushobozi urabufite, ariko hanze y'ikibuga ntibikomeze kugenda kuriya. Iriya myitwarire yagaragaje n'umusaruro ugize igihe utanga mu kibuga, ariko nta kundi turakubabariye Rayon Sport, ikipe igufite ukongeraho na kwizera izababara mpaka, kuko nta bwenge mwigirira, tuzagaruke mu kibuga wankizanye we. Excuse accepted but penalties zirekere ruvumbu please, penalty zirekere ruvumbu please, kuko niwe wenyine ufite esprit yo gukina. Excuses accepted but penalties zirekere ruvumbu please, kuko niwe ufite spirit yo gukina. Undi ati "Murarye muri me hanze abakinnyi bakoresha ibiyobyabwenge urumogi, kuko ibintu wakoze ntibikwiye umukinnyi nkawe w'umusiniya kabisa, ubwo barumuna bawe bakwigiraho iki koko? Ariko ubundi ubwo muzi ikipe mukinira Rayon Sport si Gicumbi." Undi arongera ati "Murarye muri menge kuko numvishe H.Innocent ivuga ko bagiye gushyira hanze abakinnyi bakoresha ibiyobyabwenge urumogi, kuko ibintu wakoze ntibikwiye umukinnyi nkawe w'umusiniya kabisa, ubwo se barumuna bawe bakwigiraho iki koko? Ariko ubundi ubwo muzi ikipe mukinira ni Rayon Sport, ntabwo ari tenseri cyangwa izindi." Ndagira ngo nisabire abakunzi bakurikirana H.Innocent, muzadukorere ikiganiro mucukumbure mutwereka abakinnyi babaswe n'ibiyobyabwenge akenshi abenshi banywa urumogi. Undi ati "Mwese mwigize abantu bazi kuvuga, Sugira aciye bugufi none buri wese ashatse kumufatiraho ijambo n'abatazi kuvuga, ariko mureke dushyigikire Sugira kuko amakosa ntawe akosa ukora." Undi ati "Je te pardonne pour avoir représenté tes excuses, mais prochainement essayez de te comporter en vrai professionnel disant ton compien Kwizera de se laisser aussi son comportement sur le terrain n'est pas tout honneur, c'est lui le gardien de l'équipe nationale quand même." Ntawangwa na bose musore wacu tukuri inyuma, icyo wakora gusa ni ukongera imyitozo myinshi n'ubunyamwuga, naho ibyaba ni akajeste wakoze ariko uzabikosore kuko si byiza. None se Sugira ko wigize akamarimari ku ikipe yacu ya Gasogi, uzi icyo iminsi hatse, ubu se wisanze ejo bundi ariyo kipe ukinira? Nyamara Sugira wisubireho musaza, bitari ibyo wazaririmba urwo ubonye. Sugira nubwo ari umuswa ariko nanone ntiyakina muri Gasogi kuko
ntiyamufata kuko nawe ntago yagira ku rwego rwo gukina za gasoje United on that don't worry still a legend on that that was a stupid and professional gest man fans are furious on that chokora uratangaje urahusha ibitego byabazwe nako ubonye utaruhiye ugiye kwishongora kuza nubwo wanga ko bagenzi bawe bakwegera mureke kwigira utumana wowe na kwizera Olivier Simwe mugize Rayon Sport mutariho yabaho muraza gushenjagura imitima y'abareyo bizabagora ibi ntago byari bikwiye kubakinye nkamwe ni byiza gusaba imbabazi ariko ndabona bisa nkaho wasabye izi karita gusa kandi umaze iminsi ukina bigaragara ko udashaka gukirana n'abandi kugeza naho utsinda igitego ntukishimire n'abandi ubataye aho ukomeye ariko mujye muzirikana ingufu zikoreshwa kugira ngo ikipe ibaho ntago byari bikwiye ko bigenda rwose ntibizongere pe players are only ones to know the reality of what happens to them on the pitch fans always react according to what is taking place are the Leo bosses normally they should be respected regardless of their reaction ndakwemera byahatari ku buryo nanaguze umwenda mwandikishaho izina ryawe Sugira Ernest ariko wambabaje ku buryo nakuzinutswe pe wakoze ibyo ntakekaga pe wantunguye byibuza ubwo usabye imbabazi ndumva nduhutse mu mutima gusa ntibizongere kwihesha ikarita urumukinyi umukinyi mukuru biba bigoye gukora nkabira wakoze urakoze gusaba imbabazi ariko ubutaha ujye utubwira mu rurimi ruduhuza nk'abanyarwanda ikindi kandi ni ukubwira n'abagenzi bawe ko icyo dukeneye ari umukino mwiza urimo gutsinda no kwitwara neza nk'abana abasore barezwe neza never give up our dear brothers turagushaka igikombe undati umva ugira inama kandi itaragasaza so wareka guhanganira imipira y'imiterekano ikindi ugakinana n'abandi so wigaye kabisa mu mashusho bakubwire bati tubabarire man ubasuzugure ntako ari byo kuko ibyo wakoze ntago bigukwiye Sugira Ernest uribuka inzira waciye uva muri Rice Muhanga uvuye muri Eteka uraza ujya mu ikipe y'ingabo z'igihugu APR Football Club wamaze imyaka ibiri udakina uza kujya mu ikipe ya SUGIRA Kigali ugerageza kwitwara neza iyi kipe uyivamo werekeza mu ikipe ya Vert Club yo muri Republika ya Demokarasi ya Congo uguzwe na Folola Ibenga wera kubonye muri cyane wigaragaza ukora ibyiza ikipe ya Vent Club ikugura amafaranga meza uyinjyamo aho wabanaga n'umutoza Folola Ibenge ikinshasa aho utakinye igihe kinini uza kugaruka mu ikipe y'ingabo z'igihugu ugira fracture wagiriye mu ikipe y'igihugu umara umwaka n'igice udakina APR Football Club iragufasha ikugarura ku gasongero k'abakinnyi ujya mu mikino ya military game witwara neza Sugira unatsinda ibitego byinshi unahabwa igihembo uza guhabwa interview n'umunyamakuru umwe w'ikinyamakuru hano mu Rwanda ariwe Jadik agukoresha Makosa uvuga ko ikipe ukinira utishimira imikinishirize yayo ariyo yaguhembaga amafaranga yarakugize ubundi biza kurangira ikipe n'umutoza Adil Elad Mohamed bakwirukanye bagutiza mu ikipe ya Rayon Sport kugeza ubu ngubu ari naho umwaka wa nyuma usigaje muri ikipe ya Rayon Sport naho wa nyuma mu ikipe y'ingabo z'igihugu Sugira Ernest gerageza wisubireho ubushobozi bw'umupira urabufite kandi icyo tugukeneyeho no gutsinda ibitego ni byiza kusabye imbabazi ariko wowe nakwizera urukundo n'ikizere nari mbafitiye byayoyotse pe naho ndikumva basigiriza ibintu n'akazi kabo APR yabonye ko uri umwanda iragutiza nusubira mu kibuga nzareka gufana Rayon Sport umuntu aragenda agasugira mu mutwe kuko ntago byari bikwiye ntibyantungura mwese ubwenge bwanyu burigaragaje ubuse ni bangahe baca bugufi bakemera amakosa ubundi se nkarya muri abereda Sugira Ernest muvandimwe ikiza n'ukuziko amakosa abaho nuko rero jya ugerageza kuyirinda cyane kuyadafite umumaro hajya Sugira uracyari ingaragu cyangwa ibintu muba mwanyweye mu bireke pe kuko sinumva ko waba uri muzima ukagaragaza imyitwarire nk'iriya mu kibuga jete pardon mais jamais ça urumukinyi mukuru bakabaye ubera abandi urugero bityo rero nta discipline ntaho wagera ntanaho wageze ikipe turaziguhaye gusura umukinyi mukuru twizere ko bitazongera kuba kuko iyo tuza gutsindwa wowe nakwizera mwari mudutabye mu nama kabisa merci à tout excuse next with APR don't play like that mon message kwizera Olivier et Luvumu
It could be, great if your hate goes hand in hand with your morality, your maturity. Ariko se wangu ubundi ku mutwe wawe harimo ibinyugunyugu cyangwa ibivumvuri, umugabo n'uwemera ikosa agasaba imbabazi, rero ukore the flesh ubundi focus on the next matches without any forties. Ese ubu butumwa yabugeneye Abafaransa, keretse umuntu abateye n'ibiboko mwe mwembi we na kwizera mwatubabaje babakubite inshi, babakubita inkoni. Ariko nubwo mu mupira ibyo bitabamo, ariko namwe mwigaye cyane ibintu wakoze, byanyeretse ko ubwenge bwawe ari bugufi cyane kabisa. Nta warenganya umuntu, biriya ntawe bitabaho. Undi ati usabye imbabazi yemera ikiru, ntuzongere gutera penaliti, natwe turabigusabye rwose utubabarire. Repentir please, egalisation ne suffit pas. Undi ati ubundi iyo bigeze ku byerekeye Rayon igifaransa nshobora ndashona, twakubabariye kabisa, ariko ntibizongere sugira Ernest. Nubwo ibingibi byabaye ariko byakozeho benshi ku mitima, buri wese yibaza ku mukinnyi iko biba byagenze, abandi babisanisha eta ariko abakinnyi bacu banywa ibiki. Aho sugira Ernest na wari mu bashinjwa kuba banywa urumogi, we na Kwizera Olivier banywa rya tabi ryo ku mugongo w'ingona. Nubwo abenshi batafite gihamya ariko amakuru agenda acaracara, nuko abangaba amakuru duhabwa n'inshuti zabo ziba ziri hafi n'amakampu barabyibuka uko bijya bigenda.